Ni ubugwari pe. Ndabumenyereye. Urubuga rurakubera rero. Ariko urabizi Rugambara, Uru rwamenya rukubera koko. Nkomeje kwicara hano ngatekereza cyane, umenye nanasara. Wenda tugende. Tugeze kandi wari utegereje kumva inkuru y'uko basezerera umugore wawe cyangwa batamusezerera riji. Tujye mu kabari nywe nyine. Ngaho. Ntibagirwe iyi si. Ariko naragenze ndabona. Wakoze cyane Rayi, wakoze kubwira papa wanjye ko utigeze umbona, ukaba utazi n'aho ndi rwose. Numvise atabishinzwe, ariko witegure ko ushobora kujya kubona ukabona ageze hano. Niyo mpamvu naho ntari buhagume Rayi. Wibabara nshuti yanjye, wakwihanganye ko habura igihe gito ngo dukore ibizamini turuhuke, ubundi duhite twigeraho umusaza wanjye akorera. Ahubwo se Rayi, Karama. wampamagariye musaza wawe ukamusabira njye nkaba ngiyeyo, basi bakaba bampaye akazi ko mu rugo, hanyuma ibizamini byazatangira nkaza nkabikora. Ngo iki wibaba wowe, ngo baguhe akazi ko mu rugo? Nkeneye amafaranga ashaka. Nonese ubu ko nikuye mu rugo, urumva igihembwe cya gatatu nzakishyura iki? Urabizi twiga mu ishuri ryigenga kandi rirayaca pe. Humura, njyewe nzajya nkwishyurira wibaba, humura. Wowe Rayi uzanyishyurira ayo ukuye he se Rayi? Njyewe rega buriya mba mfite amafaranga. Icya mbere ndi manager muri uru rugo, aya mafaranga yose ni njye papa yaha. Ikindi musaza wanjye anyohereza amafaranga, mba nyafite, rero ntugire ikibazo. Uzi ko mperuka amafaranga mu mufuka wanjye mama akiriho Rayi? Wibabara ariko wibaba, se sinkwemereye ko nzakwishyurira? Niba ari n'ibyo nzajya nyaguha uyabike, amafaranga yanjye aba yawuhereye none. Ariko Rayi, Nce uzi ko hangane. buriya iyo Soni yaza iwacu akambera umukobwa muzima, twari kubana mu mahoro, nkaba ndi iwacu ntabuyera. Aha niyo mahitamo ye wibaba. Yahisemo kuza yiyemeye cyane, atangira kundwanya, kunyirukana mu cyumba cyanjye, kuntuka no kumbeshyera kuri papa, kunteranya na nyina bya hato na hato, kugeza ndaje muri gereza iminsi 3 ndengana ntazi n'ibyabereye mu rugo. Ihangane inshuti yanjye, ihangane pe. Uzi ko banyambitse amapingu ushaka nkagira ngo ndarota. Yo. Nkinjira mu rugo gutya ntaranicara. Icyangombwa ni uko hakoreshejwe ubushishozi bakabona ko atari wowe, bigahinduka ko ari impanuka isanzwe. Soni Imana nsenga izamumpembera ibihwanye n'ibyo yankoreye. Humura urumva we baba, buri muntu wese kandi azabona ibihwanye n'imirimo yakoze. Wowe tuza uharanire gukora ibyiza, ibindi byose ubyihorere. Mpita numva ndushijeho gukumbura mama wanjye Rayi. Yo. Ikibi cyose kimbayeho nifuza ko yagaruka, nzi neza ko bidashoboka. Mwana we. Nkongera kumubona wenda arwaye nk'uko byari bimeze, ariko byibura ahari. Navaga mu ishuri ngakingura umuryango w'icyumba cye, agahita ansekera akavuga ngo wibaba uraje mwana wa. None se ko ubu nanjye ugiye gutuma ndira kuko wibaba? Mbabarira Sharayi, sinashakaga kukuriza. Umva, haguruka wibaba, ngwino tujye guteka ibya mu gitondo, twirire imibabaro tuyireke. Wanyemereye ariko kumpamagarira musaza wawe. Ntacyo, ngwino mu gikoni tumuhamagare. Cya kandi ntiwongere ni ukuri kw'Imana. Oya sha. Aho wari ukabije, wari gutuma nseka cyane ngakangura ikimuga cyawe. Soni uri umwana mubi, ariko uzi ko guhorana nijoro nkakubona wicaye hano mu ntebe wambaye utwo tuntu duto cyane, byatumaga iz'ikuzimu zibikira rimwe. Aravuze ngo ndagukoma noneho. Nanjye rero buriya umunsi wa mbere wazanye na mama wanjye mu rugo iwacu mpari, narabuze nti nagenda amarira azaza ubwenge sha. Rahira. Mu izina ry'Imana. Kuva kera narakubonaga kuri papeteri, nkabona igisaza kiri kuboro, igisaza gikeye cy'igisiporutifu, none ufite aha ayayaya, ukagira aha gatuza, ariko nyine mbona kurenze to. Noneho narakwebeje rero. Ni ukuri kw'Imana ntundakarire, ariko mu byatumaga nashaka umukobwa wanyu hano ni uko nabonaga ashobora ubundi no kumbangamira. Kabura icyago rero. Sigara ariko umenye ko nakubwiye ko kugira ngo nemere neza bya burundu ariko uzampa akamiliyoni. Miliyoni yose Soni? Numva ninabura amafaranga, filime yanjye nshaka gusohora ku rubuga rwanjye rwa YouTube izasohoka gute? Nakwemereye kugufasha ariko. Kandi rero buriya wowe uzankenera kubona ari wowe shuga dadi wanjye muri uwo mukino. Ngo iki? Njyewe se nakinnye filime ryari? Iyo se yose iyo turimo ubundi ugira ngo ariko ubu turi mu myitozo nuko utabizi. Sonia, Sonia, Soni. Wagiye uryama wa mukecuru ubundi. Ose kuri ahantu hatabona mukuru. Ubundi se ko numva kuvuganaga nande? Ibyo rero ni bya bindi bita kumvirana mama. Ariko uzi urasunika iryo gare ujyana iyo wagiye kurya. Uwo mugabo muri kumwe n'inde Soni? Mana yanjye we, usigaye uzana abagabo mu rugo rwanjye wa mukobwa wa mwana, uragira ngo nzakugire nte? Kuva narwara wahindutse nkureba, utangira kunywa inzoga utarazinywaga. Ariko buriya wowe hari ikintu utazi, nta gihe na kimwe ntanyoye inzoga. Ngo natangiye kunywa inzoga niga mu mwaka wa kabiri w'amashuri yisumbuye. Uti? Harya ngeze muri uwo mwaka si bwo wambwiye ngo ndi mukuru bihagije ngomba kumenya ubwenge. Yewe data we. Warangiza umukozi w'umukobwa yageraga ukamwirukana, ngo abakobwa barasuzugura. Ukazana mubyara wawe w'umusore ngo wari uje kwiga kaminuza ataha, ukatubwira ngo imirimo yose tujye twirwariza ubuzima bwarahenze. Soni, ubu ugiye kunyurira ibintu byawe mu myaka irenga 10 koko? Nagira ngo nkubwire ko uwo mubyara wawe yanyigishije imirimo yose. Yanyigishije kunywa itabi, yanyigishije kunywa inzoga, tukajya horo ubundi tukisanzura koko. Ntitwari tukirara mu buriri bubiri kugeza igihe avira iwawe. Wibeshyera undi mwana Soni, wimubeshyera. Iyo ngeso uyigiye ahangaha sinzi icyo wikanze. Bwira uwo mutsindwa agasana atahe, Regis atamusanga hano muri uru rugo rwe. Nta soni. Mubwira atahe. Ngo genda Regis atagusanga mu rugo rwa Shere. Ako rero mama ugira ikinyabupfura. Uyu ni umukwe wawe umutungo itorasha telefone yawe. Ngaho nkingurira ngende. Stop. Hagarara. Hindukira. Iryo jwi ndumva ndizi. Ndavuze ngo hagarara. Ariko uzi ko ariko ujya wibagirwa ko ukubakubye mwe muri iryo gare mama udashobora no kurihaguruka ku buryo wankoreraho ibi byose nkureba. Urongera kwikakaza ndaribirindura noneho ugenda ujye wa mukecuru. Ukuntu umutima wanjye uteraraye. None bibagendekeye. Buriya yitwishe. Ewe ni inka ivuye mu nzu yayo, ariko yaritwishe. Ivuye mu nzu yayo, ntabwo ari mu nzu yayo we. Nibe nawe rwose. Mushiki wanjye ngo mu nzu yayo yewe. Buriya kariya kanyana niko gatumye mwenda gukuraho urugi rwa mukecuru. Twaguje mukurirana n'ikanzu. Ku buryo itatwica. Ariko abana bo mu mujyi rwose. Niko mbese ubwo mwinjiye mu nzu mugwirirana muhondaho urugi rw'abandi kubera gutinya n'itaramara n'amezi 3 ivutse. Nuko mutabonye ko yasimbukaga ariko. Oya. Muvuga gutyo. Ndababonye. Yewe. Uretse gato. Aya mafoto ari hano ni ayande? Yesu we. Bya bitabona amafoto wasize ubyandaritse hano ku meza araye. Sinabyandaritse baba. Nabiyafashije ngo tubanze dufure ibikapu byacu hanyuma n'ibyuma twongere tubibike. Niko ndayize ubaye iki? Ndayize ngo ubaye iki? Ifoto. Oya, nonese ko ndeba urabiranye ubaye iki? Umva yo mwa. Aba bantu urabazi? None se kuko umushuti wawe icyo yakimurenze kubera icyo kuri cyo urimo nibaza. Mushyirireho umusegura ye. Umusegure neza gutya ndabona ntazi uko abaye. Niko urumva umeze ute Ndayise? Niko duhamagara umujyanama w'ubuzima se nibura? Cyangwa duhamagara umumotari akugeze ku kigo nderabuzima? Ubaye iki? Ndayise ngo ubaye iki? Imana yanjye. Ntibishoboka we. Ntibishoboka. Nyine ubaye iki? Iyi foto. Iyi foto Kabarisa we. Nyine iyi foto si gutwaye ikinya. Kabari. Igenda hariya. Genda hariya mu ivarisi yanjye muri ka gafuka ko hejuru unzanira jenda iriho. Ntuzanira jenda. Ihute. Reka ngende. Genda hariya mu nzu kwa mukecuru uzana amazi yo kunywa. Reka nyazane, reka nyashake. Humura ntacyo uba Ndayise. Ndagufasha. Ndagukomeje ntacyo uba humura. Ntacyo uri bube, humura. Njye na Raisa turi abaganga, tumaze imyaka 2 twiga ubuforomo, ubu tugiye mu mwaka wa 2. Niko ngaho akira agenda wantumye. Buretse banza nywa amazi. Banza nywa amazi. Ngaho akira ya agenda rero wantumye. Ndumva afite isereri. Ihangane ariko. Ndumva afite isereri. Nyine wongera ugutumire ku mazi. Niko mwana yanjye we. Niko Raise, dore rero na ya agenda dore ngiyi wantumye do. Wayibonye? Ngiyi rwose. None se niba muzi kwitegereza neza, nimundebere amafoto ubundi mumbwire isano afitanye. Ngahore ifoto ya mama wanjye se wayivanye he Ndayise? Mwitegereze neza. Uwo si ifoto ya mushiki wanjye wayivanye he ubabara? Uvuze iki Ndayise? Wese oya, uze birashoboka. Birashoboka se ubu ko yaba ari wowe musaza mama we babara? Ntibishoboka, ntabwo ari wowe, si wowe mama yaba yaramaze imyaka n'imyaka ashakisha ngo nkubone atakiriho. Ntibishoboka we, ntabwo bishoboka, ni wawe marume. Ntibishoboka we. None se byaba ari byo se koko? Ikigaragara ni njyewe, kuko iyi ni ifoto mushiki wanjye yamfotoye mvuye kwiga, nkamusanga aho yakoraga akazi ko mu rugo, agiye kugenda yarangiza akayimpa. Uzi ko ari byo koko? Nabyibuka neza, icyo gihe yarambwiye ngo nimukumbura njye nyireba. Ibintu birashoboka pe. Impamvu nyigenda niri mu mafoto mama wanjye yakundaga, yarebaga kenshi mu gihe cyose yaba amaze arwaye, kandi agakunda kumbwira ngo umutima we umubwira ko umuvandimwe we akiriho. Ngo umuvandimwe we akiriho? None se Mudahogora ntakiriho? Mudahogora ubu ntukiriho koko? Mama yanjye Ndayisenga niwe muvandimwe wa mama we babara, umuvandimwe we yakundaga cyane. Na Ndayisenga nukora ye yakundaga mushiki we rwose. Uyu muginga twiganye ahora ambwira mushiki we, akavuga ko yiga cyane ngo azakorere amafaranga menshi, ubundi azaze kumushakisha mushimire. Mudahogo ntukiriho. Yewe haguruka rwose, haguruka nkwereke. Muhoberane rwose, muhoberane rwose. Ndota ndi maso Ndayise. Ni muhoberane rwose bisharuka. Ntiyaba ari wowe mwana wa mushiki wanjye. Ese ni wowe mwana we n'igihe cyose tumaranye? Akira mpobera n'impamo. Ndayise ntiyaba ari wowe, si wowe marume mama yasigaranye uri umuntu muto w'amezi 6 akakurera nk'umwana we. Sindabyumva ko ari wowe mama Mudahogora yahoraga avuga ko yagusigiye mukase, yagaruka kukureba akakubura. Kuki koko Mana? Kuki utihanganye agahe gato ngo mbone Ndayisenga mama akiriho mumushyira agende yishimye? Nta kundi nuko Imana yabishatse. N'ubundi se ko nje nari mfite ubwoba ukaba urushijeho kubwongera amariro. Wakoze kunyitaba Rugambara. Ahubwo wihangane nanatinze rwose. Nategereje ko madamu aza kunsigarira ku iduka aratinda, nanaje mbere ya saa 6. Ariko komera. Ndagira ngo nkuregere mucuti wawe, naba agifite amatwi uzamuhana kumve. Ngo Regis se yakoze iki se kandi Regis? Iri joro natekereje cyane sinigeze nsinzira. Narayerekereza Mudahogora bunkeraho. Mudahogora se ko yigendeye wa mubyeyi we. Bamuhaye amahoro akiruhukira, niba hari n'ibyo wapfuye n'umugabo we ko atabifitemo uruhare. Yewe ibyo namukoreye Rugambara akayibona amugereyemo arwaye atabasha kubyuka. Icyo gihe cyaratambutse Mariro, icyo gihe cyaratambutse, ariko hangana n'ubuzima, ukomeze wivuze umenye urugo rwawe, umugabo wawe n'umwana wawe, ubu nibyo bigezweho. Ubwo Regis akubwira ibye se ubora atarakubwira ko nanjye yamparitse? Ngo iki? Yamarika rubanda. Ibara riragwira. Sinari kugira agahinda afite mu mutima wanjye Rugambara. Yananirwa kwihangana akajya ahandi, ntatinyuke gusarira mu mbere. Ngo gusarira mu mbere, ushatse kuvuga iki ubwo Mariro? Ibyo nkorera si ubuzima, ni ubusazi, ni ukuri. Byari kuba byiza agasarira ku musozi aho gusarira mu mbere. Ariko nagiye kera ko busa koko, noneho habonetse ikinyarwanda cy'imbere inshoberamahanga. Ibyo uvuga ntabwo ndi kubyumva, n'impamo y'Imana. Regisi, umugabo wanjye ubu tuvugana yamaze kumparika umukobwa wanjye. Ngo niko bimeze rwose. Umukobwa wawe wibyariye? Niko bimeze. Regisi nzi, ariko naragenze ndabona n'impamo y'Imana. Kuva nababona basa n'abanyeruriye burundu. Iki n'ubu tuvugana ntibarayahanga. Ariko yababa Mana ishobora byose we. Regisi, uzi ko nshesha urumeza Mariro. Yewe, nibyo nahemukiye inshuti yanjye, ariko ntiyari njye pe. Regisi uriya ni umuntu uzi kuvuga neza, ni umuntu uwo ari we wese umuntu atakekera ibimurimo, ni umuntu uzi gutanga ibyo afite akitangana nabyo, kandi akamenya kureba ubikeneye mu gihe cya nyacyo. Mariro, ndumiwe. Sinzi niba nabona naho mpera mbaza Regisi ibyo bintu. Ariko se buretse Mariro, mbwiza ukuri, uzi neza ibyo uvuga, ubizi neza, ubihagazeho? N'amaso yanjye Rugambara, bwa mbere nagize ngo ndarota, ubu baranyeruriye neza neza, ntabwo bihishira. Basangira inzoga, bakinjira mu cyumba kimwe, bagasohokana ntibatahe bombi. Nk'uko mbikubwira, nijoro ntibaraye hano rwose, ntabwo baraye hano. Regisi, nzi n'umukobwa wawe wibyariye. Sonia nabyaye Rugambara, ni nawe ubwo unyicaje muri iri gare ubona nicayemo, none ntwariye n'umugabo. Mbega ishyano, mwana yanjye we, mbega ishyano we, Mariroza we. Nababwira inyenyeri zikunda kwaka igihe kirenga, nababwira inka kuri gahunda irehera kwa nababwira. Njye mbabwiye ko mfite amagambo mvuga nabambabeshye, ubwo ntayo pe. Gusa ndabashimira niba mu Imana wadusengereye. Ndayisenga mwana wacu, ubusanzwe uri umunyamugisha uzanawuhorane. Ariko arasengera Ndayisenga n'ukiri wanjye. Use kugira icyo ugende buhoro rero wigire mu rugo, dore kamaze ko kugeramo. Ko ceceze Ndayise, niko ni wari ugiye kutubwira ijambo wadutegurira ryatumye usengerera abatuye muri uru rugo bose? Tubwire. Uwo mubyeyi avuze ijambo ryiza, kandi koko yakunze kurimbwira kuva mu bwana bwanjye. Yajyaga ambwira ngo ndi umunyamugisha pe. Uriwe Ndayise, uri umunyamugisha, natwe rwose wawudukwijemo, abantu bose babirebe twicara ahantu heza. Murakoze cyane rwose mubyeyi mwiza. Mu by'ukuri nitwa iryo zina kuko nagize umugisha. Oya, n'abandi mubahe karibu baze, muhereza we nta kibazo. Minganzima n'abari yubazanire. Urakoze. Nababwiraga ko nitwa iryo zina kuko ryakomotse kuri uyu mubyeyi rwose Rozariya. Ubwo nari nagenewe gutakara ahari nkaribwa n'ibikoko cyangwa nkagongwa n'ibinyabiziga nkaturongera sinzagira icyo ngeraho, Nibwo nihuriye n'uyu marayika rwose. Imana yagize itya inyohereza umubyeyi mwiza, uyu mukecuru Rozariya. Arantoragura rwose, ndabyibuka neza, narigaga, nari agahungu gato cyane. Icyo gihe narariraga ndirira mushiki wanjye nawe ntabona. Nuko uwo mushiki wanjye rero mbabwira, namuhamagaraga ubwo yari yasize anyijeje kuzagaruka akantwara. Ndabyibuka rwose, nari mpetse agakapu mw'abantu umwe karimo amakaye abiri yari yaranguriye. Kuko nakageze mu rugo bakambwira ngo subira iyo uvuye, niko nahindukiye nirirwa ndindagira ku isoko. Mu by'ukuri Rozariya mubyeyi wambereye umubyeyi, unambera umuvandimwe. Tukaganira cyane ukagira ngo inzu yacu irimo abantu benshi, ugakunda kunsetsa cyane, umenya ahari warashakaga kunyibagiza iyo mibabaro yose. Ngahora mvuga ko ngomba kwiga cyane nkazakorera amafaranga menshi, ngashakisha mushiki wanjye nkamwitura ineza yangiriye. Ni ukuri ndabizi ko uwo muhigo wawugize mu buzima bwawe. Nanjye nk'inshuti ye kandi biganye, ndi umuhamya wo kubihamya rwose. Ngwino hano wibaba, ngwino hano, ngwino unyegere. Nyegera, nyegekaho umusaya nta kibazo. Mw'abantu mwe rero, wibabara uyu ni umwana wa mushiki wanjye. Mushiki wanjye nashakishije simubone. Igitangaza cyarabaye kubera ifoto mbona umwana we rukumbi yasize abyaye. Ibyo bintu ndabishimira Imana rwose, ni ibyo gushimira Imana bikomeye cyane rwose. Ashyira agatambaro ihanagura amarira vuba, maze urekere no kurira. Ndaharinda inyokorome. Ubu sinkivuga ngo nabuze mushiki wanjye, kuko iteka nzamubona muri wowe, sibyo? Sinzi impamvu kuva nakubana narushijeho kumva nkumbuye mama wanjye, mbizi neza ko ntazongera kumubona. Ihangane, ndakumva. Umenye ko igihe cyose yakumbwiraga mu buzima bwanjye na mama nta minsi ibiri yashiraga tutakuvuze. Ndaharura mwishywa wanjye, uri umwana wanjye, uri ishusho ya mushiki wanjye. Oya nta kibazo, ngwino muhobere. Umva reka mbabwire rwose, buri wese ahobere uwo begeranye, niba ari ibyo ahubwo buri wese ahobere uwo begeranye rwose, mubihoberane nta kibazo. Ndayisenga utaragiraga umuryango, murabona umuryango wose mfite mwawubonye cyane, babafotore rwose. Nibagire vuba ahubwo. Umva nimufotore, gafotozi egereho hino, mfotora rwose, dore mu kanya ndaba ngiye nawe mureka nezerwe. Fotora rwose mu kanya ndaba ngiye nereka abantu dukorana ko mfite umuryango. Ahubwo se nahise buriya ntacyo wibagiwe, ni ukubwira mama wanjye Rozari uyu Rozari mukecuru, mama wanjye, burya muri ba bakobwa babiri baje hano ukabashima ukabakunda, umwe yari mwishywa wanjye, undi akaba umukobwa nkunda cyane ari we mushiki wawe Kabari. Ndagize n'uyu mukobwa arahise amureba aha, nari nsanzwe mukunda kuva kera, ntazi ko hazambera ikiraro kizangeza ku mwana wa mushiki wanjye. None mubyeyi rwose nguyu wamunyishyuje kenshi, ndamukweretse imbere yo gusubira mu kazi. Nuko nuko urakoze Ndayisenga. Kwitegereza rwose. Ariko se kuvuga ayo magambo yose wongeraho kugiye, Ubundi ubwo ngubwo aha. Oya, ngomba kugenda mu gihe gito rwose mubyeyi wanjye. Kuko nasize inshingano ngomba kugenda nkuzuza. Nzagaruka noneho mfite gahunda yo gutura. Ahubwo se aba bakobwa bombi bararebana nkaho nta ruhushya babasabye ariko. Abakobwa bagenda. Iki? Sinarubasabye abakobwa beza. Mutanga uruhushya twibona inzoga sha. Umbabare ntagutindiye mpuye na mbutiyaje Regis we ntagutindiye pe. Ariko bikururiye ntebe ntacyo watse icyo kunywa se? Yewe nta nzoga nshaka muri iyi minsi Rugambara. Nikoreshe uri muzima. Njyewe se? Ni wowe nyine none se hari undi turi kumwe hano? None se urumva nari kuba ndwaye wampamagara nkabasha kuza ngo duhure Rugambara? Niba uri muzima rero nyumva neza isubireho. Amazi ntararenga inkombe rwose Reji isubireho. Ndisubireho kuko nakoze iki se kandi? Ibyo uramira urimo urabizi. Ibyo urimo urabizi yewe ntabwo ari ngombwa ko mbigusubiriramo. Rugambara. Ndakumva. Ndi muzima sindwaye. Sinanyoye sinasinze. Ubwonko bwanjye burakora neza. Ndagira ngo ibyo ngiye kukubwira ubyumve nk'ubibwirwa n'umuntu uvuga ibyo yasubiramo. Ngewe ibyo ndimo ndabizi neza ndetse ubu ndi mu nzira yo gusaba gatanya. Izo? Ndetse cyane rwose. Yamaye gusaba gatanya ngatandukana n'uriya mugore ugenda mbunza ahantu hose. Mu mujyi ni njyewe, Nyabugogo ni njyewe, Kinyinya ni njyewe, Bweramvura ni njyewe. Noya turatandukana byo. Ubwa mbere nananiwe kugucira urubanza kuko nari nzi neza ko urwaje mudahogora imyaka myinshi. Ariko nukuri kw'Imana ubu nibwo nsanze utari umuntu Reji. Ngusanze ntari umuntu Rugambara. None se ndi imbwa, ndi inguge, ndi imvubu, sinzi icyo ariko nturi umuntu rwose. Kuko uriya mukobwa muryamana mugacanyira inyuma sinamurenganya. Ufite amafaranga? Umukobwa ariko ni mwiza. Rwose. Icyakora kandi arankunda. Mbega Reji niwo uvuga gutyo? Uzi ko hagati yawe n'uriya mukobwa hatabuze imyaka 25 n'ibitanarenga. Urukundo ariko ntirugira imyaka. Urukundo rwose. Niba warashakaga guhanira Marie Rose ko yagutuye mu mutego ugaca mushuti w'inyuma arwaye, ntiwari no kujya ahandi. Si ibyo yakoze byonyine ariko yanamenesheje umwana wanjye. None se ko muhana ni ukuryamana n'umukobwa we akababona n'amaso ye koko? Ariko ni muri inkorashyano. Rero nkubwire niba yakuntumyeho ugende umubwire ngo gatanyire hafi nandeke nisanzure mbeho uko nshaka. Umugore nari narakunze n'umwe ntakiriho, n'umwana yansigiye nananiwe kumurera ndamubura. Abandi bose ntacyo bambwiye rero. Ariko ntabwo ari uko wari ukwiye kwitwara mu kibazo Reji. Erega biracyashoboka no kwiyunga na Marie Rose. Ntabwo umva, reka mbikubwire ntibishoboka, ntibishoboka. Ese wakinguye nkagufasha Soni? Sonia kingura ngufashe. Kingura. Ariko mama, igihe wahereye mu nda ku rugero cy'akarenge. Umva gusa n'uwarwaye umwana wa. Menye ibyawe mama. Ndakwinginze. Warivuje se Soni cyangwa waranyoye inzoga nyinshi? Nyumvira kandi. Hari inzoga wanguriye mama? Nanyweye izo wampaye. Sonia mwana wanjye, simfite byinshi mvugana nawe rwose. Icyo ntegereje nuko abambereye mu nzu babona ndi bajyamo nkakubise. Tubise rwose mama, n'umuntu uratubangamiye pe. Sinari nzi ko umwana nimbyariye yampinduka. Soni, uretse wenda amakosa wambwiye yabayeho ntabigambiriye, ubundi nakubereye umubyeyi mubi koko. Mama wintera imbabazi. Kuri ubu buri muntu ari kureba inyungu ze. Mu nyungu zawe harimo kunsenyera rero. Ariko se ni gute wumvaga ko wagumana umugabo nka Regis ufite inote ukamuntungana ndi umukobwa mwiza utemba itoto? Sinkwifuriza kuzahura n'ibyo nahuye nabyo mu buzima ngo ube uhangayitse udafite uri bukurwaneho. Ugomba kwimenya muri byose. Mbabarira cyane mama. Mbabarira rwose nta mateka nkeneye kumva kuko sinimereye neza pe. Si Regis wabonye mudahogora arwaye akanzaho, none akaba abonye ndwaye akakuzaho. Ayiwe, ubwo se disi mwana wanjye wumva ufite iki? Ntacyo pe. Mfite ubuto butemba itoto kandi azajya kumpararuka namaze gukuramo ayanjye yashizemo. Ntabwo mbuze ubwenge bwo gukunda buhumye nkawe ma. Icyo nshaka ni ifaranga si umugabo. Ngo iki? Wowe wazize gushaka umugabo wo gushaka amafaranga ukaba muri papeteri ntunamusabe kuyikwandikaho. Ariko njyewe do ndamutwitiye kugira ngo uyu mwana mubyare agomba kugira imitungo nyandikaho, yabyanga nkamuturumburamo. None ko rero mwasezeranye nibeshye nkamubyara ntafite kashi akanurumbura ntafite iyonge, ubwo se namusigira we mukase ukamukorera ibyo wakoreye wibabara. Ariko noneho mana yanjye, nako ubwo waba uri mukase na nyirakuri icyarimwe. Ariko naragowe koko mana. Ewe so ni rwomanga akabuze karabonetse mama. Dore wa mukobwa wo muri uru rugo arabungutse. Fana amajigo mu nzira se. Ego kutureba nk'ikimbwa hase mbese. Wibaba ni wowe? Ni njyewe, ibyakubayeho narabimenye. Ndavuga ngo sinareka kugera hano ngo ngusure. Nibyo warambabaje, ariko wigeze kwitwa inshuti ya mama wanjye. Ese uje gushimira inshuti ya mama wawe yakumenesheje? Ntaguhaye ijambo soni, ceceka birazwi. Byaramenyekanye kuri shitani yigendera. Ya baba koko umukobwa muzima utinyuka kujyana mu buriri n'umugabo wa nyina. Umva ntumenye. Ndabizi ko umuntu agifite mukadata umwe ahubwo mfite babiri. Ariko none ndabifuriza ishya n'ihirwe no kubana neza n'umugabo wanyu. Mariya ro nje kukubwira ngo utuze ntacyo nzaza kugusaba. Imana yangiriye neza impuza na marume umusaza wa mama wanjye. Ndayisenga waramubonye, yarakubonye. Uko mwarushagaho kunyigizayo buriya mwangiriraga neza, mwanganishaga mu nzira yo guhura nawe. Mubyeyi Mariya Roza rero uryoherwe n'umusemburo w'ibisindisha wikoreye ubwo watwaraga umugabo w'inshuti yawe irwaye. Uwo musemburo nta wundi ni ukubona uwo mugabo umutwarwa n'umukobwa wawe wibyariye. Wibaba singukunda nubwo naguhize bikarangira umutego uguyemo mama. Unkuri muri ako kanwa kawe we. Ceceka wowe. Mama uratinyutse urankubita. Shinguka usoni. Genda. Wowe uri imporama hano. Ntukwiye kuba abantu bari. Wibaba. Impamvu nkiri kumwe na Soni ya muri uru rugo nuko ntarabona honjya. Ariko sinabura kugusaba imbabazi. Nukuri ibyo uvuze nukuri pe. Ibi bibazo mfite n'umusemburo w'ibisindisha. Kandi nijye ubwanjye wawe wikoreye ubwo nacaga inyuma mudahogora inshuti yanjye itari yaragize ikinyima. Ubwo ushatse kuvuga iki mama? Muri iki gice cya kabiri cy'umukino umusemburo w'ibisindisha wanditswe na Kubwimana Serafine mwumvisemo Wibabara mwakiniwe na Mukeshimana Jeannette, Ndayisaba mwakiniwe na Ndayambaje Jimmy, Kabarisa mwakiniwe na Twagirayezu Evariste, Raisa mwakiniwe na Uwamariya Olive, Sonia mwakiniwe na Munyana Narisa, Rosalia mwakiniwe na Mukamusoni Josephine, Marie Rose mwakiniwe na Nyirarukundo Beatrice, Regis mwakiniwe na Niyitegeka Graciane, Ugira iwabo mwakiniwe na Iranzi Denise, naho wabakiniye Rugambarara ni Nisingizwe Alain Jean Baptiste. Umutoza w'abakinnyi akaba ari nawe wafasha amajwi akanayatunganya ni Mugiraneza Samuel. Mugire ijoro ryiza. Ikinamico.